rugamba ya rw'ubyuma. Nyine rugamba ya rw'ubyuma. Urubyiruko rw'u Rwanda rwakuriye mu mahanga rugera ku 138. Umuto muri bo ari mu kigero cy'imyaka 7, mu gihe umukuru afite imyaka 26. Bari mu Rwanda aho baje baherekejwe na bamwe mu babyeyi babo mu mwiherero w'iminsi 4 ubafasha kumenya byinshi ku gihugu cyabo. Baratozwa umuco, indangagaciro zikwiye kuranga umunyarwanda, baratozwa ubutore, barigishwa guhamiriza, bashiki babo barashayaya ngo bamenye umuco w'igihugu cyabibarutse. Ukuntu mbyina, ukuntu mvuga ariko ntabwo mvuga neza ariko bizaza ndabizi, ariko ndashaka ko igihe bisohoke neza. N'umunyarwanda kazi, kubera ko nutse aha ngaha ndabizi ko aha ngaha ni mu rugo, même si ntabwo je vis pas ici, ariko ndi umunyarwanda ndashaka gukora ibintu byose. Ubwo uyu mwiherero watangiraga kuri 25 Nyakanga 2023, bahuye ndetse bagirana ikiganiro n'umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, Professor Nshuti Manase, wabasabye kumenya agaciro ko kugira igihugu ndetse no kugihesha ishema aho bari mu mahanga, bakiga ariko bakibuka ko bagomba kugaruka bakubaka urwababyaye. Dufite iwacu hamwe n'u Rwanda, uko twajya hose ntibishoboka. Mwajya mu Suwisi, mwajya hehe, iwanyu n'i Rwanda. Nta substitute, nk'uko nababwiye akenshi inshuro nyinshi. Izo mfite ni pasiporo n'impapuro, impapuro ntabwo zihindura umuntu kuba aho urupapuro rwavuye. So abana rero ngira ngo namwe mufite uruhare kwiga umuco wanyu, mukawimikaza kandi mukawishimira. Akenshi muri iyi myaka iyo tugiye mu mahanga dutakaza umuco wacu twishimira uw'abandi. Izo bikunda kuba ku bantu bafite confusion, nabita confusion, kwa confused. Ukibwira ko umuco w'abantu uruta uwawe, nta muco uruta uwawe ntibishoboka. Ibishoboka nta muco waruta umuco wawe. Iyo bigenze bityo, akenshi mutangira kwanga umuco wanyu, mugashaka imico y'abandi. Kandi imico y'abandi nabo, nk'uko nababwiye, nta n'ubwo mwayumbona, nta n'ubwo mwayijya uko nabo babona nk'abanyamahanga. Njya mu myaka myinshi, njya mu mahanga, nari umunyamahanga ntabwo ari umunyarwanda. Nabaye umunyarwanda ngarutse mu gihugu cyanjye, kuko nibwo nabanyara bene wacu, nibwo umuco wacu, kandi nkabakira. Rero ndagira ngo rwose mbahwiturire kugira ngo uyu muco uzabere umusingi wo kubaho kwanyu. Umuco wacu dufite indangagaciro. Izo ndangagaciro zituza byinshi. Ni nka regulation ikubwira ngo iki ni gikorwa, iki kirazira, iki n'ikintu kibaho. Ngira ngo twese turabizi bene abakuru, iyo bakubwiye ngo umuntu ukuruta arakuruta, akurusha nawe nyina byinshi, umwubahe. Ni example. Ni ukuvuga yuko umuntu abonye byinshi by'indangagaciro zacu akazikwigisha. Rero mukomere kuri uyu muco, kandi ujye ubaranga mu byo mukora byose. Kandi bahamagarira kujya mu buso gihugu cyanyu, nk'uko nababwiye aho twaba hose, mu Bubiligi, Bwongereza, mu Busuwisi, hose twarahabaye twanahagenze. Ariko mu gihe umunsi wanyu, mufite iwanyu hamwe honyine uko nababwiye n'u Rwanda. Aha ni amahanga mwagiye kubera impamvu zitandukanye, ariko izo mpamvu zose ntabwo zibabuza kuba abanyarwanda, ntibishoboka. Ndetse mbabwije kuri ngira ngo mugiye hose mujye mumenya ko n'u Rwanda rubakeneye. Abishoboka bataye iwabo bakaza bagashaka akazi, tugafatanya kubaka igihugu cyacu. Nta kindi dufite, ni iki ngiki, ni mwe dufite, twacyubaka ntaho ngaki tubakira. Ni mwe imbaraga z'igihugu cyacu, ni mwebwe bazateza imbere igihugu cyacu. Iyo ngiye muri aya mahanga kubura n'abanyarwanda, mibutsa yuko byinshi tubana hariya byiza. Bikwiye kuba byiza by'u Rwanda. Kuva icyo kiza cyose ubonye ugitwara iwanyu, ubundi iyo ugiye guhaha ariko bigenda, icyiza ubonye kizana iwanyu.
we ucyaka ikintu cyagiriye ubu cyagaciro ukakizana mukirinda kibi hari byinshi cyane tutwaye muri amahanga hari ibishuko byinshi hari byinshi bibi cyane ariko umuco urabikurinda urabikurinda umuco ukubera inkingi ituma wirinda bibi byinshi uhura nabyo muri amahanga cyane cyane ko nabwiye umwanya indagaciro zacu ziba regulation ziba rukuta tuma udatakara utagenda ukabura ukaba utariwe none waza no mu gihugu abantu bakibaza uburiwe n'umunyarwanda n'umwongereza n'umubirigi n'umusuwisi bikaba ikindi kibazo nge nabura byose bindi uretse ubunyarwanda nabura byose bindi uretse ubunyarwanda In fact, njye babwira benshi nabwiye na ambasada babo na passport yabo nyiza nibashubije nayo nashaka rwose ni nibyo nayo bashubije rwose nabwiye nagiye bongeza gushaka kwiga nshaka kuga nta kindi passport urupapuro imyaka nimo ntago ari ya passport ushaka imabuya ariko ni kuki no kuvuga ngo igihe cya passport kiba cyanashize wishakira kugenda nta cyo passport kumarira ni ishoboka icyo kora aho hantu kigiye kugira kamaro ntabwo so rero ni ukuvuga ngo iyo ukomeye ku gihugu cyawe hari byinshi ubwo ariko ubundi bakamaro kwishyira ni iki ndabivugira iki umuntu akurura n'urubyiruko ugiye mu mahanga ugasanga umwana mutoya afite pasiporo agenda ayirata icyo ukoresha pasiporo nicyo kiri importanti icyo uyivanamo kibyaza umusaruro ntabwo urupapuro ni ukuvuga ngo ucanga aho ugende buri muntu wese arahaca ariko icyo ukoresha iyo pasiporo ni kiri importanti kuri weho no ku gihugu cyawe no ku gihugu cyawe so nicyo mwambwiraga rero natakaza ubundi uretse umunyarwanda uretse ko ntari gushaka kubutakaza ushaka kubutakaza kuko nibwo bwonyine butatakaza na ziriya pasiporo urazikwaka niba zikwaka aho bashakiye hari impamvu ziri ngombwa natwe turazibaka hano iyo umuntu abihebinze mu bundi buryo twakumwaka iyo pasiporo yo twamuhaye ariko itakwakwa ni ubunyarwanda ntawe ushobora kwikwaka urumva so nicyo mvuga rero ngo adukomere umuco wacu kandi utubere rwose ikituranga nk'abanyarwanda ikindi ngira ngo mbinginge cyane cyane babyeyi abana bacu bo ntabwo nabarenganya bafite byinshi bashuka bahura nabyo ariko mujye mubafasha za kirazira tuvuga aha ngaha muzanigishwa abana bo bashobora kugira confusion cyane cyane bari mu mahanga kuko mahanga nayo afite kirazira zabo nyinshi banazivanyeho nta kikizira mu mahanga byose biremerewe turabizi aho njye hose turabizi ariko twebwe kirazira zacu nk'uko nabwiye ni ikintu kidukomeye cyane kuko tuzibuze twatwibuze kandi ntabwo dushobora kwibira nk'igihugu ibyo ntibishoboka rero ndabasaba ngo mukomeze imico yacu n'imico y'abandi hari imico y'abandi cyane cyane dutera n'ibibazo nka drugs nk'ibintu byo kunywa ibiyobyabwenge ngira ngo mu Burayi bireze bo barabyemera twariko tubyangira ingaruka zabyo rero nka nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ni ukumenya ni ukureba ngo ariko se njye mahanga nanduye imico yabo iwacu umuco we uremewe iyo utemewe nawe wanjye kuko urakubuza kuba umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi urakugira utari we uragukurura ukujyana aho utari udakwiriye kuba uri rero mbasabe cyane mushyiremo imbaraga kugira ngo tube abanyarwanda bene u Rwanda tubere u Rwanda iki gihugu cyacu nk'uko mukizi cyacu gifite amateka maremare menshi atari meza ariko cyahinduwe n'abana b'abanyarwanda kandi reka mabwire abana b'abanyarwanda bagihinduye bagiye gukora bari bakomeye ku muco wabo iyo batakomeraho nta nubwo babatashye twese tuba turi mu mahanga tuba turi mu Bwongereza heho twaciye hose ni uko tukabura igihugu cyacu icyatumye abana b'abanyarwanda bataha bakomeje umuco wabo uko wawutojwe n'abakurambere barawukomeje barawutahana kandi ubataye no kuba bagabo bari bo bakubaka igihugu cyabo nk'uko nababwiye nta kindi ufite ni iki ngiki
Ministre umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana yasabye ku munsi wa kabiri w'uyu mwiherero ababyeyi barerera mu mahanga kwibuka gutoza abakiri bato umuco n'urukundo rw'aho bakomoka. Abatoza ba mbere n'ababyeyi. Niyo mpamvu rero ibikorwa nk'iyi gahunda nk'iyi tuyikorana n'ababyeyi. Ababyeyi nabo bakamenya mu burere batanga, bakamenya no gushyiramo izo nshingano z'umuco nyarwanda. Ahambere bitangira rero ni mu kwigisha ikinyarwanda. Ngira ngo mwabonye ko abana nahangaha turo tubereka kamaro ko kuvuga ururimi rw'igihugu cyabo. Ibyo rero nta handi bihera ni mu babyeyi. Bose dufite benshi dufite abantu usanga kuvuga ikinyarwanda bibagora kubera kuvukira amahanga, gukurira mu mahanga. Ariko iyo bamaze gukura usanga iteka bagaragaza yuko tutabagiriye neza ko tutabigisha ururimi. Iyo rero tubitangiye bangana gutya, tukabatoza bangana gutya, bakabitorezwa mu rugo, bagatozwa kubyina, bagatozwa kuririmba, bagatozwa guhamiriza, bagatozwa ibyiza byose umuco nyarwanda, ibyo byose birashoboka. Twishakira rero abatoza muri leta cyangwa se ahandi, ahubwo ababyeyi ubwabo batangira babatoza. Ababyeyi baje babaherekeje baragaragaza ko iyi gahunda ari ingenzi ku bana babo kuko ibafasha kumenya isoko y'aho bakomoka ndetse nibatatira indangagaciro z'aho bakomoka iyo mu mahanga. Abana barikunda, umwana akagira ikiribwa, ugasanga aho ari afite iyo fierté kugira iyo identité y'Umunyarwanda. Ibyo bimufasha gukura neza, bikamufasha kuba igihe ateganya ngo nzakora iki, nzaba he, akaba afite rwose iyo liberté yo kumva ko ashobora kumusesa cyangwa se akaza kuba mu Rwanda. Maria Yohana, umwe mu batoza b'urukerereza bari gufasha urubyiruko mu kwiga imbyino nyarwanda, aributsa ababyeyi agaciro ko kugira igihugu no kugitoza abakiri bato. Natwe twabaye hanze ariko twigishaga abana bacu dufite igihugu. Ubwongereza n'Ubusuwisi bafite inyota yo kumenya byinshi ku Rwanda birimo ururimi kavukire, imbyino nyarwanda, amateka ndetse bagasura n'ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda.